Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Umwuka w'Imana, Muceceke mbabwire, ntabwo ari abazimu, Umwuka Wera yarakaye, mwanze gutanga Wetin be this? amafaranga. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Abandi Jesus. baricunguye, wowe ubuze icyo wicunguza. Imana irambwiye ngo va hano nawe ugende ujye kugwa ku gasi, kuko nta mukene uzajya mu ijuru. Ubwo ubuze icyo utura, haguruka ugende. Imana no kukwicira aha yakwica ikaguhitana. Jesus. Ihute, ihute, genda. Blood of Ntuzongere Jesus. kugaruka. Haleluya! Zavaya sika menitozaya. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go. Aba yamaze kuba icyaremwe gishya, kandi yari icyaremwe gishya, ibya kera byose biba byakuweho. Hareruya, hareruya! Namwe Imana iravuga ngo, maze ihamagara umugabo bita Aburahamu, iramubwira ngo nazamuke ajye ku musozi wari umusozi ukomeye, iramubwira ngo natange Isaka kugira ngo imugirire neza. Hareruya, bene data, hareruya, hareruya! Zavayasika, igihe kirageze ngo buri muntu wese yicungure, atange icyo afite kugira ngo Imana imugirire neza, kugira ngo Imana imurebe neza. Tugeze mu mwanya mwiza wo gukora umurimo w'Imana, buri wese agakora ku butunzi bwe kugira ngo bumurengere nk'uko Aburahamu yarengewe na Isaka. Buri muntu wese atange Isaka we. Hareruya! Zavayasika menitozaya, ukugira ngo ikurengere ugomba kugira icyo utanga. Bene data, tugeze mu mwanya mwiza wo kugira ngo umuntu wese atange ituro. Bene data, tubone dusenge, tubone duhimbaze, turamye Data wa twese uri mu ijuru, ariko dufite icyo duheraho. Niko ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Ufite iki ngo mpereho?" Urabona ko uyu musozi wazamutse ukiyemeza ukaruha. Ufite iki Imana yaheraho ikugirira neza, ikugirira neza, ikudavaza yasiya, kugira ngo ikugirire neza? Buri wese, buri wese natanga ituro ry'ishimwe. Umwuka Wera zavayasiya urimo urambwira ngo ishusho Imana ishaka amaturo, ntabwo ari ngewe uyashaka, ahubwo ni Imana iyashaka. Buri wese akore mu gikapu, abafite imifuka y'amapantaro n'iy'amakabutura mukoremo muzavayasiya, kugira ngo manizo yasiya ibagirire neza. Vazasiyaka, mukore vuba vuba. Abafite, abadafite amafaranga mu ntoki, tuzavayasiya, Imana iguhe umugisha. Zavayasiyaka, ngo Imana irakurengeye. Wari ugiye gupfa, ugapfa, ugapfa, bakagufata bakakujyana mu nzererezi, waba ukigerayo bakaguca umutwe, ukaburirwa irengero, ariko kuko ugize icyo ukora, Imana irakurengeye. Zavayasika nenito zivayasasayaraba, nuture. Imana iravuze, abadafite amafaranga, hari code Imana imanuye, hari code Imana imanuye. Imana imanuye code kugira ngo mutangeho amafaranga. Eva zayasika, 00304041, mushyireho amafaranga. Buri wese ashyireho amafaranga, Imana imugirire neza. Zisovayasi siso pava vava karavava sisa, kubera ko wemereye umwuka ugatura, Imana irambwiye ngo irakurengeye, igukuye mu nzu ikujyanye hanze. Akira kujya Canada, akira kujya muri Tayilandi, hava za yasiya, wakira umugabo umugoroba wa none. Zivayasi tova pava, haleluya, haleluya! Vazasayasi, haleluya, haleluya! Minitozasi hayava hayava vivovava yoravava zisosa ayayayayaya. Umva ko Imana ivuganye nawe kubera ko wemeye ugatanga. Imana irambwiye ngo irakurengeye. Kuva wavuka ntabwo ururira indege, ariko umugoroba wa none akira kurira indege, akira kurira indege, akira inzu ya etaje mw'uyu mujyi. Imana irambwiye ngo mwese esanze mufite ikibazo cy'inyatsi, niyo mpamvu mwatuye amafaranga make. None irambwiye ngo buri wese yicungure. Zavayasi kayavase vopapa rivopa zito. Ntabwo nguye, ntimugire ngo ni ukugwa, ni Abantu Umwuka bari w'Imana, barwashe mu izina Umwuka rya w'Imana. Yesu. Muceceke mbabwire, ntabwo ari abazimu. Umwuka Wera yarakaye, mwanze gutanga amafaranga, none iravuze ngo abambaye amashanete muyakuremo, abafite amatelefone muyazane, Imana ibone uko ibagirira neza. Nimwanga kuyazana, irambwiye ngo zavayasi tova pavada nizoza no mw'ubu butayu mwabugwamo mukabupfiramo. None Imana irambwiye ngo icungure, kuko wicunguye ukaba uzanye ishanete nziza cyane mbona ya zahabu. Imana irambwiye ngo wa mukobwa we, wowe ushatse wahaguruka ukitahira, kuko Imana ikugiriye neza. Irambwiye ngo akira umugabo mwiza kandi umugabo ufite amafaranga, akira. Imana irambwiye ngo ikigeretse ku kindi, ntabwo muzaba muri Afurika, muzaba muri Amerika. Haguruka witahire, ntabwo wagumana n'aba banyabugugu, haguruka utahe. Imana irambwiye ngo haguruka, Imana irambwiye ngo haguruka ucaha, haguruka udatinda nawe ukahagwa, ihute. Imana irambwiye ngo genda cyangwa muri ubu butayu bazayasika nawe, kuko wemeye ukazana zito pava yasika, ukazana telefone. Imana irambwiye ngo irakurengeye kandi iguhaye umugabo. Imana irambwiye ngo nk'uko yakubwiye na kare, ni Imana itibagirwa ibyo yavuze. Igusohoye mu nzu ikujyanye hanze, yakubwiye ngo ugiye Canada, ntabwo yisubiraho, ikujyanye Canada. Kandi muri Canada uzabonayo umugabo mwiza kandi w'Umuhindi, ntabwo azaba ari Umunyakanada ahubwo ni Umuhindi. Haguruka witahire, ikugiriye neza. Avayasika. Gumamo, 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 gumamo. Abangaba bo bimeze gute? Gumamo, gumamo. Bazayasika. Imana irambwiye kuko utanze telefone nziza cyane ya iPhone, irambwiye ngo wa muhungu we, uko Imana yakubonye kuva na kare utura, ni ukuri, ni ukuri, ntabwo uri uwo kuba muri Afurika. Imana irambwiye ngo akira kuzajya kurangurira mu Bushinwa, wakire kurangurira za Dubayi, wakire, akira, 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 akira kuzaba umufatanyabikorwa w'uruganda rukora ama iPhone hazava yasiya. Haguruka nawe wigendere, Imana ikugirire sipova siyo pa ya ha zava ya va ziso za ya ra pivo za ya pava za ya sikarava za ya si vava za ya si. Imana irambwiye ngo kubera ko wowe wabuze icyo utura ukaba uri umukene, kandi Imana irambwiye ngo nta mukene uzajya mu ijuru uko byagenda kose. Abandi baricunguye, wowe ubuze icyo wicunguza. Imana irambwiye ngo va hano nawe ugende ujye kugwa ku gasi, kuko nta mukene uzajya mu ijuru. Ubwo ubuze icyo utura, haguruka ugende. Imana no kukwicira aha yakwica ikaguhitana. Ihute, ihute, genda, ntuzongere kugaruka mu butayu ntacyo uzanye. Zova ya si yakavapa. Iyi ni intwaro nzajya ndisha pe. Sha, ubutekamutwe mu guhanura niko kazi. Uzi ko aba bantu, uzi yuko iyo bagira n'ikibanza bari kukima we. Ubutaha ni ukujya mpagurukira mu kibanza n'amazu utabifite nkamwirukana, nta kindi, niyo ngingo, nta kindi. Hero nshuti z'umusaraba dusangiye Kristo Yesu, ibi bintu mubona nikora nkigira nk'umusazi mu buzima busanzwe, ntabwo ariko meze. Ndi umuntu muzima kandi umuntu w'umukristo. Ngewe nabonye nta rundi ruhari nshobora gutanga kugira ngo ibi bintu by'ubutekamutwe abantu babirebe kandi bicike burundu. Ngewe nzabirwanya uko nshoboye kose. Aba biyita ngo ni abahanuzi, abiyita ngo ni abapasiteri, abiyita ngo ni ba bishope na bande, bagamije kurya abantu amafaranga, bagamije kubesikoroka. Ibi bintu ntabwo ari byo. Namwe munkurikiye, ibi bintu bibabera isomo, mubirebe kandi koko umenye ko ibi bintu byeza. Umuntu akubwira ngo tanga amafaranga Imana ikugirire neza, ntabwo Imana ari ingome ku buryo ari wowe ukeneye ko itanga amafaranga. Nabo bayaguhaye wagubwa neza. Bakristo, ndagira ngo muhumuke, muhumuke. Ibi bintu nabitangiye nabyitegereje ukuntu biba bimeze, aho umuntu abwira ngo kugira ngo Imana ikugirire neza urabanza gukora ibi, kandi Kristo Yesu yamaze kutugirira neza na mbere y'uko isi iremwa. Kristo Yesu yari yaramaze kukugirira neza. Ntabwo Kristo Yesu aguha umugabo. kubera yuko watanze ikintu. Ntabwo Kirisito Yesu aguha inzu kubera ko watanze ikintu. Ntabwo Kirisito Yesu kukujyana hanze si ikiguzi. Kugira icyo Kirisito Yesu agukorera si ikiguzi. Ni nk'uko nawe kugira icyo ukorera umwana wawe si ikiguzi, ahubwo biri mu nshingano za Kirisito Yesu kutugirira neza. Ibi bintu bibabere isomo, kandi namwe murabizi ko bihari byeze.